kurambika wenda ntiyakuguriraga pampexi akagura serera ati nambaraga pampexi nambaraga ibibi ibibindo imwe basatura mu myenda Jesus says nobody can say no when Jesus says nobody can say no Yeah, so I see my mama. See my mama. So. God loves me. God loves me. Ingomeza kungwijia sana. Bizacho. Ese fukunje ngubazi. Ubwenge ugira ni bwa mama wawe, ni papa wawe, na gahinda, no mubaho niki cyakugishije ubwenge. Nabo nikavukire navukanye. Brand ambassadors. Uyikorere. Ne uyinwa. Ama je je sais que c'est bien. Forage tu fais agenda. Ana bonye. Chen yanya. Genda samuratsinze. Icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo kwiza kandi rugendo ruhire. Byiza nshuti bakoze urugendo online TV ndabasuhuje cyane abantu badukurikiye bari mu Rwanda badukurikiye bari hanze y'u Rwanda mu bice bigiye bitandukanye Noheli nziza n'umwaka mushya muhire abantu badukurikiye bari mu bice bitandukanye uyu munsi ikiganiro ngiye gukora murabizi ko mwarimo maze iminsi mubinsaba cyane buvuga ati Fabrice mu biganiro yakora bitandukanye ajya avuga ko yifuza guhura na Ndahiro Valens papi uyu munsi rero twamusuye kuri BTN TV nkuko Fabrice akunda kubivuga nyine twabahuje nibo muri kureba kuri screen zanyu nibo bagiye kuganira uyu munsi kiri ikiganiro bimwe mu biganiro by'amateka Fabrice kuko amaze igihe abinsaba cyane urugendo online TV murabizi ko dukunda guhuza abantu n'abandi cyangwa se tugahuza abana n'ibindi byamamare bikomeye nka Fabrice rero nkuko yari yabyifuje murabizi ko tugomba kubikora ubundi hagahira himwe bagahuza ikintu bita umunwa koko ukumirwa cyane Fabrice kandi yavuze ati ntago nshaka ko ndibuze kuva I Kigali ntarebye ko papi ameze nawe nkafata ku mavuta urugendo online TV keep watching urakomeye ndakomenda so ndagira ngo abadukurikiye mbanze mbabwire ko turi kumwe na Sana Juice iyi Sana Juice niyo mu gakombe urayisanga aho usanzwe ugurira icyo kunywa Ziji ziri mu bwoko butandukanye hari ikozwe muri pome hari ikozwe mu nkeri hari ikozwe mu mwembe iyi ngi Fabrice ari kunywa niyo mu mwembe umvisha imeze ite imeze sape imeze sawa so iyi ji rero urayisanga usanzwe ugurira icyo kunywa abe mu marimentation aho ugurira icyo kunywa hose urayasanga iyi ji ni nziza cyane ku bana abantu bakuru kandi igura amafaranga 200 yonyine urumva ko ibintu ari byiza mwembe umwe agura ijana ariko none uko mbati akakagura 100 n'uburyo yena nakumvijemo ni so erati uburyo yengo ni so nize ko mumeze neza cyane rero ngai guko rero munyemerere twanzike ni kiganiro cyacu na Fabrice uyu munsi nabonye azanye na manager we bamwita Sam gakire ku rugendo TV urugendo online TV de kananye nsuza abantu bakurikira urugendo online TV nanabashimiye cyane bazi ko ibigendo ibiganiro byose nakoresheje Fabrice yahoraga ambwira ngo papi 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 Fabri papa wamubonye mubonye ute Nicola dayabaye papa wanje Nicola dayabaye papa wanje kwambitse umupira gwaye nakaji kameze gute ni ukuno karyoshye byonyine dukumva ko mutima ari nizere ko bitaza kuba kabiye ndibyafata ku mavuta tuhavuye hapi nigendere hano kuri bitene rebe karito ni cyaranye none ngo ni nko kuri fresh bitene we gendura gahore mama we mama we Fabri utarambona wanyumva gute umbonye bwo usanze uko wantekerezaga nuko umbonye ubonye bimeze bite babanze usoma ushiri cyaka uko nuna gutekerezaga najyaga numva amakuru yawe umva ni jureba muri kamera najyaga numva amakuru yawe umva ni ikintu gitangaje cyane ariko nuno nyuma nza kubwira manager wanjye Sam ati ko nje ko ufite urugendo na NTV
nakuntu washakije ugambana nimero za ndayiro respect rambwa ati nicyo wifuza ati ndamubwira ati nicyo rambwa ati ngiye gushaka ishoka byose tuzahora nange noneho twa ariko nyine mu mutwe najyaga numva hari mwakana ati man wambabare koko tugahura ariko kubera nyagasani n'imbaraga z'imana twahuye so hari ikibazo wambajije kare uti hari ibintu bijya bitomborwa kuri BTN TV ngizo tombora zigenda gute uti byo batombe byo barabiduha ni iki wambazaga nyibutse eh nande koko waza kubyanya na didosi didosi nyine na afata ngari funguro ry'abantu kandi nta mwana ndyanga ni sawa kandi nyine abantu akanje na kanje basanga mu dupapuro gahamagara ati ko mwana wanjye atomboye nabigenze ati ariko nyamara nanjye ngavuga ati didosi ukuntu nyumvamo nkabona ibitangaza bya nkabona ukuntu bamamaza ndavuga ati wasanga ari byo byabatambara biba ariko nabwo nkabumya mbishidikanyaho ariko kuko nanageje kuri BTN ndi kuno ku rugendo na NTV byose ndibuze kuza kubisobanukirwa amatsiko ufite kuri icyo kibazo ni ayahe hano nk'ubu umuntu atomboye igare ngo barimo nk'ubu umuntu atomboye igare barimo cyangwa narye bombo so kanje brand ambassador wa Sana Juice ni natwe dufite didoze mu nshingano kandi nkaba ndi koko murayatanga amagare turayatanga minerivari z'abana turazitanga televiziyo turazitanga upfa kuba wabitsindiye ngo ngiye televiziyo mu rugo nayo harebo nyitsindiye mwayimara nawe uwe uzakomeza urye didoze karaga papuro nukabonamo wandikeho nimero za telefone za mami wawe nzazandikira wiki nzazije nano fa kwa namenye ubuzavanya amashake uzanye cyangwa uzakohereza uno kuri oya uko ari yemba ni nayo kigari ajye nk'umu ngundi kumwe na samati nkagagura ndashaka papi uzakazanira papi rwose mujyango ibyo bintu batanga baroza kinyera kujya nzamenye ko ibyo ari byo nzamenye aho nshingira mvuga ko ari byo ubwo ukazanye tombora bahamagara abandi wowe ntutsinde si cyo cyagiye bavuga uti nibyo imitwe ako gapapuro kanzaniye tukagireba gutya tugasanga ntutsinze ntabwo wavuga uti yatombora ndayitse ngo umuntu adatsinda niye ni tombora nyine hari abahamagarwa batsinze hari n'abadahamagarwa kuko abonye udoporo bose ntabwo bo batsinze iri zina ati batomboza mwa abantu nka batanu babatsinze Saburya. Ndasobanukiwe. Urasobanukiwe. Ibintu bashije kumva ari neza. Papi, uhuye na Fabrice bwa mbere. Wenda warusanzwe umuzi. Fabrice nsanzwe muzi namubonye kuva mbere hose kuri mu social medias. Nkavuga intare ko buriya uyu mwana hanini ibyo bamukoresha bashobora no kuzatuma ajya orusije umusaruro yitezweho akaba atari buboneka ugasanga abana mubajije icyo atakabaye abazwa nk'umwana. Kukagira ibisubizo cyane be strong ugasanga rero nka TV za online zishobora kumukoresha amabara wakaba yagira icyo amufasha kujya ubona mu comment bavuga baturi ya mwana n'umusaza uri ya mwana ibitekerezo afite sinzi bla bla ugaba usanga bishobora kubyara ikindi kintu kitari cyiza nge numvaga ko nzaguhamagara as manage nkakubganiriza nkubwira nti byibura yakaba yahabwa umurongo ariko nanjye numvaga mfite amatsiko yo guhura na Fabrice iyo uno mwaka 2021 uza kurangira tudahuye bwa mbere yarambwiye ngo araza kundeba ku kazi saa mbiri za mu gitondo bikubitana n'uko agiye ku ishuri ntitwabonana icyo gihe nishinjije ikosa rikomeye mu mutima wanjye ndavuga nti buriya Fabrice ashobora kuzahura n'abantu akavuga ati papi yanze ko duhura ndi i Kigali nkumva nge muri njye mfite ikidodo kandi agira i Kigali ubu yahise ambwira ngo hamagara papi wabibonye ko naguhamagaye ego so ubwo rero ndishimye cyane kuba mpuye na Fabrice icyo ni kimwe icya kabiri kuba ari umwana wahisemo neza akavuga ati ikintu numva nifuza cyane ni ukwiga buriya umwana ukunda ishuri n'ejo heheza haba hamaze guteganywa urumva kuko abana benshi ubona bafite utuntu turaritswe tuhanze ari nayo mpamvu nifuza kubaza Fabrice mu myigire ye yabanje kuvuga ati kiriya kigo Sainte Catherine Makoko muri icyumba dukoreramo amakuru cyadutunganyirizwamo amakuru aho nicara twahise imakoko ndaza kuhageza Fabrice harebe kuko kana kanu kangeze ka sinzi impamvu
kaje umuka kanyusha cyane nange mpitara mpitima koko bera nabayita makoko impaya so ubwo rero numva Fabrice numufana wanje nange nkaba umufana we Fabrice kuko umenye mu gahanga Je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Je ne sais pas Et que l'angle de Bouchagata de Bouvou. Mais ça m'a dit, Harry Samachan, on a rien. Nine, la vie, c'est quoi, il y a? Non, mais. Imgas, vas-y, comme ça, ma chamba. Imgurubango. Imango. I. Avari, bien, il y a un os en avouk. Abarakaya. Et c'est tout, t'as mis en avouk, c'est quoi, vite. Où est-ce? Où t'as la carine, ou bam, bam, bam. Non, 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 Nagon de Gijano, Sakos and the Jano, Tura Kurio. Mi bare, Nago egusom, judges, bare gavanic. Wegan was some in my bare night, or me up. What is Mujisha? Over Mutigutaba, Shagaki, who come from the fusion? What did Mokuja Mutihe? Said Masters Permas Kurina Mashach. It's a chugu if it were me. Je ne sais pas si tu es un peu plus grand que France. Je ne sais pas si tu es un peu plus grand que tu es un peu plus grand que tu es un peu plus grand que tu es un peu plus grand Primary, P4. Tu es un peu plus grand que tu es un peu Mayor, Doctor. Munyamakuru muri ibyo bitatu ubwo icyo waba cyo muri ibyo ukumva bikoze ku ndoto zawe niki abantu benshi babona umuntu mfite akavuga ati nzaba umunyamakuru abantu benshi babona umuntu mfite ati nzaba umunyamakuru abayobozi nabo bakavuga ati nzaba meya abana nabo bagatangira ati umuntu mfite uje gukoresha mu munyamakuru Nagira n'akambwa ati ukuntu ngana ugiye no mu buganga ati byakubera. Kuvuga ati simza yeda mwice. Ariko abambwiye ikintu cyinshi ngo kubera umuntu mufite waza mu nyamakuru. Niba ari benshi. Kuko abayobozi ntabwo baruta abaturage. Wumva umunyamakuru kwinspira ku buryo waza umunyamakuru arinde. Na munyamakuru twari twahura mu kiganiro cye kibure kuryoha. Iyo kivuga ati nange ubwo nyibona abantu bakaryoha ubwo none baje ngiye nkoze cyanje nimba nkori ndi gukoreshwa n'abantu kikariyo ngiye nkoze cyanje byagenda ute ubu ndo tufite no kuzaba umunyamakuru wihari ariko Fabrice ubaye nka papi kukunda no kumwigana re n'udukuru twijya wigana nyine burangize nk'icyago nyamashiki bagatangira uwo kazi ri wacu mukaremo icyamamare ne nkuru Fabrice kikaba kabagishimusa no munsi ariko natwe tutaba twamenyerengero ryawo ariko nyamara makuru ari kuza kuvuga ko Ndahiro Vice Papi kubera ukuntu avuga makuru n'abamushimutse nabo bari buze guhangayika ati no muntu kubera ukuntu avuga makuru bari muze kumugarura yari Ndahiro Vice Papi Bitcoin TV inyamasheke from Kigali ahanga turi kumwe n'umuyobozi mukuru wa Clean Well Rwanda ari nabo bafite ino sana juice ngenda ambassadeli wayo wundi bavuze brand ambassador wumva umuntu abashinzwe no umuntu bahungiruje nyiraho cyangwa nyine umuntu wamamaza nyine ibintu byaho ushinzwe yamamaza bikorwa muri icyo kigo
urakoze cyane ariko musoma nkuru no mupira kugira ngo nimuje kuyagura muzaje mureba aho hano atumba tazaba beshya ngo bakoze fotokopi yayo iyo nyayi biri waka kajamba kandi so sana iyo ni yanyayo aka kuryoheye aka kantu wazakamamaje uhituba ufatanya na papa Mbonyarwanda mwanyarwanda kazi mbashishikaze kunywa kakanyobwa bitasana kuko ari umwana cyangwa umuntu mukuru ushaka kugira ibitekerezo bihambaye wabo abana twebwe tuyategeye ngo muzamine ukakanywaho ubu wa mbere rwose kandi kagura ku mafaranga make cyane ku mafaranga ibiceri bibiri bwira umubyeyi ati mama arashaka ku wa mbere inzozi zawe zibi mama nta kandi gura kaje kasana mu mafaranga 200 y'amafaranga y'u Rwanda Rwose Jeff Sobudisa ndashaka kugira ngo musinyishe kontara mugire brand ambassador Nyamasheke ibyo bintu usinye ukambera nka brand ambassador ukampagarira hari byansaba iki Ndagusaba iki ko turi inshuti nako manuriza hasi ku biciro ariko ni kwa kundi ubwo nka guhangahe burya nyine nyine yase iyo gize gutya ubwo mvuza ngahe Nyine kwa mafaranga nyine. Kuko nyine nanjye ndamamaza nkashyiramo imbaraga. Ku buryo mwaka mwasajya mu mpemba bitewe n'uko twaguzwe. Waduhembwa pourcentage. Bitewe n'uko n'utuntu twaguzwe uko tungana. Kandi ubwo baguye mu ruganda. Ubwo samu nka manager hari icyo yabona? Yagusuba n'icyo se nyine ko aruba wamfashije muri byose. Ndi kumwe hano nagiriwe umugisha wo kuba ndi kumwe n'umuyobozi mukuru wanjye cyangwa se umuyobozi wa Cleanwell Rwanda turi kumwe hano ndagira ngo bamfashe sama mperezi no karito nyishire hano nubundi ni yawe ariko none bamfashe benyishize hano gatoya kugira ngo umuyobozi wa sana yicare hano ngire icyo mubaza nimba bona ko Fabrice yatubera ubu wasanga nka samu kuri titre baravuga ati Fabrice yahuye n'umu ati yahuye n'umuyobozi ukomeye ahubwo so Fabrice diri ki ubanza kubusa kugira uyu muyobozi mukuru mwica ndabwo yashimira cyane nange nishimye nanezerewe cyane ariko ubwiye wana mwamaya iri hano Asangane kindi negereje ariko nange nago nyizi. Ariko nyine nishimye ku bintu bitavugwa kandi bitaba kubera karakaje kasana. Ku mafaranga make cyane bicaye bibiri by'amanyarwanda natangawe kandi ugaye umwana wagiye ngo ujya mu kizamini yabo hambere ugasoza inzoje zawe. Urakoze cyane. Ahanga hari katwakire umuyobozi mukuru wa Sana cyangwa se umuyobozi mukuru wa Cleanwell Rwanda. Bamwita Bucyana Geoffrey. Rika tumubaze kubijyanye nuko Fabrice bamubona gute nyirizina ese kuba nifuza nk'ikivuzo cyo kwana kawe mugira brand ambassador mu karere aherereyemo ibyo byazakorwa wowe iyo ubonye umwana ufite inzozi nk'izi umufata ute urakoze ngira ngo nsanzwe namubona Fabrice Nago narinzi ko rakana nzi ko rakaga ubu niyo kavuga ubure ijwi ryako nakana ariko ibitekerezo byo kumva nakagabo kumugera yo brand ambassador ntago ari ibintu ufatira aho ngango bavuga kuri mikoro abone dufite brand ambassador wacu ari we papi ubwo rero kugira ngo dufate undi brand ambassador ni ibigomba kuganirwaho ndetse nawe na manager we na condition izo siko zigenda kugira ngo tumugire we tumuhindure brand ambassador ariko tumubonye ari rwose atubere brand ambassador nta kibazo kuko ni brand n'abanyakuri abanyarwanda baramukunda nakana kazi ubwenge ubwo rero nge ndumva azaganira nanjye ndetse nawe kugira ngo tumenye ese yaba brand ambassador wa Didos kuko brand ambassador wa Didos umwe ni Young Grace ariko iki producer kugira brand ambassador na barenze n'umwe kuko dufite sana Energy dufite sana ji yo mu gakombe ari iyi ngiyi dushobora yo kuba twamukoresha muri imwe muri izo iyi ifite yo macupa ari yandi manini dufite n'izima ama bags ariko cyane cyane dushobora kuba twamugira brand ambassador
kuko na kano kaje na agapeti na wakaba agapeti ngore warenda kurensha neza neza sibyo Fabrice ugere tuzabiganiraho zabiganiraho giye nikigera tukabivuga tuzaza kuri mikoro nkaha nyine tubitangariza abanyarwanda babimenye haravuga ngo babandi ngo babahe miliyari y'idolari abandi ngo ni miliyoni y'idolari babesha twe nako tujya tubeshye tumaze kwemeranya n'umuntu turakorana kandi ibyo twemeranyije nawe tukabimukorera nibyo rwose cyese niba ari kintu bano mwambaza Fabrice hari kintu mwambaza hari kintu wabaza umuntu cyangwa kandi agushimira da ese no muzareshya nange Fabrice sense baragora ndikubona umuryango nkabona hano ngeze nkabona ukureshya nange siko ndi kugera ku iseri rero umuryango akomeza kunkwizije ibizakunda ninkomeza kunkwizije asana bizacamo ese Fabrice ngiye nkubaze ubwenge ugira ni bwa mama wawe ni papa wawe na gahinda n'umubaho niki cyakugishije ubwenge nabo ni kavukire navukanye wavukanye ubwenge nkavuga eti ubundi ukuntu byagenze mu rugo nta kintu twari dufite uwo munsi cyari ku munsi wo kwa gatandatu wajya mfite icyo gukora ndagenda nicara mu ikayi imwe yamusani gura senkani ukuntu umusani azana mamaye ndangije ndandika nkurya ndandika nandika indirimbo ariko gusa n'undi muntu wari uyifite avuga ati reka nze mushishure uwo bitaga big dog reka nze mushishure nshobora yashishuranye kuzangiriza hano kure ndatangira ati ndavuga wa musaza simvuga cya gisaza ndavuga wa musaza dutangira mituweli amatara ku mihanda kohereza abanyarwanda kohereza inka miturage kagenda zigira kuri bose agacucu n'abasaza ubona we musaza ariwe Paul Kagame tuba tukona yafashe byakunze ku rukiko icyo gihe hari habaye hari umunari waburanye harimo n'undi musirikare nyine ugira umutima mwiza arambwira ati soko ndi kona inzara kushora ifuza ikintu abo ngati ngiye mfite indirimbo ushatse wangira hanze ndayimuririmbara ngo ndavuga umusaza ijya hanze muhitane njya kubona n'imodoka eshatu japana gare n'indi imwe za meyo ndavuga ati ubwo se wasanga baje kumfata kubera ibintu narayimvuze nimugoroba ndiruka ndatibuka umusaza ndayimara warazibonye bigenda bite wasanga baje kumfata kubera ibintu narayimvuze kumugoroba ndiruka ariko nyuma nza kumenya bwenge ngaruka njya inyuma y'inzu umva ati umwana yageze amahirwe ati uzamubwira ahembe umuvugo tuzamujyana kwa perezida hanze andikishima we kandi ukaba akiri kuzana ati bica n'ubwaba uri kwenda kunyura mu kibuno ndiruka nza andikishima gusa nyine ndavuga ati byabambwira kandi mbishyira mu bikorwa ndabanza ubwo nari mvuye kuri musanari ngeze ku ikayi ya 200 ndabanza ndandika umuvugo mbona surimo hari umukobwa twari duturanye hari ukundaga kuvuga imivugo ariko nyine njyane nawe wiyandikiye umuvugo turagenda nyine akazajya nkuramo amakosa arimo none nanjye nkavuga ati uko ni ngutya nimba ubwa mbere ngiye navuga ibanga ry'umuntu wamfashije mu mateka mbona nyine akaza yakoramo amabanga uwo mukobwa amabanga yanditse nyine oya amakosa nahimbye umuvugo nyine nahimbye umuvugo noneho ndiro nimara guhimba umuvugo ndavuga ati uwo muvugo reka nje mushyire mu bikorwa ndagenda nkaba yamfata nk'umwanya nyine tukagenda nkajyayo yari n'umwarimu nyine ati ariko nagakishaga kuri seti Katerine Makoko yigishaga ku kigo bita Rwabugira aho umwami Rwabugira bavuga nkaho ari yasize ibigwi bye ngo ati none ndo turagenda arankosorera none numva umuvugo uri mu mutwe mama bari baramuguriye telefone ya butusha baramuha ndamubwira ati bahamagara mbwiye ko nafashe ati nafashe asigaye icyumweru kimwe nkoresha ibishoboka byose ku buryo umuvugo nzabibagirwa ndavuga ati umuvugo ushaka uwo ari wo ugiye gutuma tuva mu bukene azajya mvuga ibindi bintu nk'igihumbi ariko kajya kuvamo kamwe nkahita nkashyiramo ati wivamo uri kujya ngo rero bigeze ndagenda muvugira imbere na madamu wa perezida wa repubulika w'u Rwanda ni ko ubuzima bwahindutse ati noneho wahita avuga ati uno mwana mumufashe mumuhindurire ubuzima mumuri cya mbere ati mumuhirire ishuri none se kambase ubu wakangahe
nyina ngo ne naho magara ngo babashobe naraba bakangara ubushize se ubushize araba yakangara ushize se kona birote twagira kwafata ko birote ifadira rimwe kuvuga aho nurafata birote nimwe se narayifashe da ezima ko babagu wakangara uhambere wakabiri uhambere wakabiri reka reka Arkanje sarariga kuri set mashuze. E usanga abana bazubwenge. Set mashuze ni kigo bisaba gushyira nyimbaraga. Muzifite se? Muzifite. Kujya ngo mu cyongereza cyangwa utashongereza nta kintu mwapanga. Ariko ndavuga ati nimara ku cyongereza nzaba bwenye nabwo nzata. Ubu wagira ko wagirana ikiganiro n'umusaza mu cyongereza? Nta n'ikibazo ariko nabyo byashoboka. Nabyo byashoboka. None se kamubaze Fabrice. Ubu ngubu uramutsuhuye na His Excellence. None aha. Niki wa musaba? Namusaba kuko ku ishuri ho barandihira namusaba ati kuko aho watwagiye ho tuba ko hatari huzura kandi n'ahantu tuba ni heza ariko ntacyo dufite cyo koreramo ubundi baravuga ati inzu ni ikiririyemo none Masha cyane na karere pe kadanje kandi gafite ubushobozi bwo kuvuga ati cyo abayobozi bavuze ko atishyira mu bikorwa batwa bake bahabaye badukodeshereza hantu mu gihe bakiri kudushakira ko kubaka ariko bigura ngahe ntago babigura imishogoro nibyo babibyera kubishyira ariko inyumba n'ubuntu ibijumba ngo n'ubuntu iyo migozi yabaye ko y'ubuntu kugira ngo uterere migozi menya perezida wamubwira uti ndashaka kutugurira ibiryo kuzagira ngo tujye ntitusongere kubura ibiryo muri iyi nzu kandi ibiryo ni amafaranga ni wanyu barabigura aha bigura ngahe bigura ngahe ni ukuvuga nibura ugeranyije mu kwezi iwanyu mu rugo umuryango angahe mukozi mu rugo dukoresha nk'ibihumbi bitatu ibihumbi bitatu mu kwezi twaga mu rugo dukoresha ibihumbi bitatu None subwo reka mubwire ukuntu tubigenza mfata ibihumbi bibiri dukabiguramo ibase nk'iy'ubugari tukayitereka hariya ikindi gihumbi bakaguramo nka soya bagatereka hariya uko zose kumenuka kandi tumeze neza reka mbaze Fabrice uri mu mwaka angahe uri mu mwaka wa kane noneho mwaka wa kane ufashe ibihumbi bitatu buri kwezi ugakuba na cumi na kabiri ubwo umwaka yabarangahe mwaka batekwa na 12 uko 12 ni ukuvuga ufashe bitatu iyo mukeneye buri kwezi ukabikuba na 12 umwaka mwakena nkangahe ukavuga utayanga yatuyabonye eba perezida yabadukoreye umuti agasana agasana ngo buri kwezi dukoreshe ibihumbi bitatu hari igihe ngo ubu ngubu usama aba yagize atereka yashyize n'imiyaga iyo atereka mvugishe kwa Fabrice ahita akubita nka bitanu ndenda kumenya bitatu ukubye na 12 nangahe nangahe mu mwaka bitatu ukubye 12 12 ni ukuvuga ukamaze nkwereke mubare imibare oya tete tubona ibihumbi 60 oya kuko kabiri guko ushobora kuba ari agaswa oya gatatu guko kabiri oya da kabiri guko oya kabiri guko wa gatatu kabiri gatatu naguze ibyo ni gatandatu none kabiri uyubanye hese kabiri uvuze rivanye nasesonge ibihumbi bitatu gufata cumi na kabiri ariwo mwaka none kabiri uyivanye nuvuze cumi na kabiri uvuze kabiri ubwo ni nka 36 nibyo ese ntubyumva uzi ko ariye kuko yamazera bari kuri gatatu n'undi nakira nkwereka mu mibare kuzajya ubigenza urafata ukavuga ngo ibihumbi bitatu mu mezi cumi nangahe n'ibihumbi 30 none ibihumbi 30 ibihumbi bitatu gukuba kabiri ni kangahe uti n'ibitandatu ugafata ya 30 ugatanya iyo bitandatu urumva mujya murya umuce tuturutse nyine ya kuvuga ko umuce ni umutsi mwegeje kukazana nawe nagira ngo uyu munsi njye nkwishyurira ibyo biryo umwaka wose perezida ntuzi rwo icyo umubwira ubu perezida uramubonye imana y'urukundo murakoze cyane babyeyi ku bicyo wasabaga perezida ubu ni si ngombwa kumubona uracyamukeneye sibo imana y'urukundo perezida uracyamukeneye kamena
nzamukenera mu munuza mugiye cyo kuvuga atakareka cyenebi ariko mu rugo kiracemutse. Okay, mu bikorwa z'iterane so rakoze cyane rikansabe umuyobozi mukuru wa Kliniwero Rwanda haramvirope twateguye ya Fabrice haramvirope nateguye ya Fabrice yambwiye ati nabonye uparitse imodoka ndavuga ngo noneho singenderaho ngirango wende icyo na cyo twari twateguye hano nabo ari cyo turi umuherezo oya iyi envelope nge nateguye azi yego brand ambassadors byumvikane neza ko atari ya envelope yo kujya guhahira Fabrice oya no ubonona ha turahita tumuhereza twahereza amafaranga kuri telefone ya mama we twayaha Sam ariko yayarya Sam yayarya aya ko turabigenza uramuhereza Ninja Kumanu Kaza, I am an engineer. Do you have a monochi? Nani chos Mamma and a mobile manager. Telephone and Wusabirangan. Someone I could young Mufatisha. Someone I could young Mufatisha, and I go to the wind to take the telephone. How could go? No, this was up, get a mamma away. Never came here and Zaku get the phone. Cocomanum and Yemer would tongue a telephone. Mamma and Yemer. Jenza could read. Abyumva bemeye nta kibazo mfite telefone twe tuyigugure tuyiguhereze tujye tuguhamagara rega uri umustari nabyo yaruzi tekereza ngiye nako ndabona na president niyo mpamvu nabyutse nasinze mateka niyo nabyutse nasinze tumuhano mfasha we nyamandi no gusana avura tumfasha nda yerovare nzo tujye gugura aba mbana mugira hamba hirwe iryo jamu mu gitondo narivuje mbyutse isengesho wasenze mu ryavugaga Manu mbabarire undinde urinde samu urinde na bose durubuza gura urinde na ndahera varesi kani nje kumugeraho umugisha muri iki gitondo nayo magambo navuje mu gitondo none kuko inzo zizasaba zibaye mama zibaye mama God loves me God loves me yondirimbo imvuze iki mu kinyarwanda Fabrice undi aravuga ati when Jesus says nobody can say no when Jesus says nobody can say no yes avuze ngo yego ninde wavuga ngo hoye yes avuze ati biraba ninde wavuga ati ntago biri bube ninde ngo nindera Fabrice kamanda gushyikiriza envelope yanjye murakoze mwese Ini mani vwe kwa nda hilo vas papi, Bitron TV, ichi gari. Yeah. Ndete nili ya kartoyaji, na yoni ndi mawa nagutegure as brand ambassadors. Uyi korele. Nami. Neo yingwa uka. Nama she jese si heza, beti anywe. Furashi tifus, uje anda. Ano bonye, isheni anyayi. Ni mbona na televiziyo. Ni mbona nzasura muri televiziyo nkashyiramo BTN gusa. Sinzi uko nzabigenza. Nubwo yaba ari siyo sheni yaba irimo yonyine. Fata amavuta yo kubeshya imodoka. Oya, yampaye igipupe cy'imodoka. Reba abandi ikintu bazanye. Ariko mwega ngo ni igipupe cy'imodoka. Sani zatuma umenya ubwenge. Ukabuha mbere ku biceri bya 200. Umwana we yarifuje kubuha mbere inzozi ze zikaba iki impamo. None arangije wakukubita igipupe. Igipupe. Genda kimamura twika. So Fabrice, reka tugushimira akanya keza waduhaye. Ubusa iyo envelope ko utarebye ntiwasanga nanjye nagushyiriyemo ibitarebwa ratsi. Wirebamo iyi ngiyi, iyi ngiyi. Iyi kubera ko ari ibanga rya papa. Nureba murabo uraho mukojeje isoni. Ariko niba bimbwiye. Oya. Oya. Gato wireba. Wireba mi. Iyi wireba. Ntabwo ndi wireba. Urayireba mugeze mu rugo. Reka nyibike kwa sana. Ehe. Nyibike kwa sana kuri ka kanyoga ka desh. Ehe. Kana ntugwe tubwa mbere. Ariko ibaze ku mafaranga 200 umwana akabwa mbere. Bikaje mugeze no kwa president kubera ka kantu kwa mbere. Boss! Yugo chimasha kutere imbere kubera Sam. Boss!
Fabrice, tu vas te faire un peu de papa wawe ntago wa mubabarira ariko wo papa ye noneho mwa mubanye neza nyene ibizanye beranikiza nimba umubyeyi yara ibizanye beranikiza beranikiza nimba umubyeyi yaranseje ndiki muganaze kugenda nkagera amahirwe umujungu akamfasha nkakira wowe ari wowe wamugenza ute wamubabarira kuva navuka nacyo nayarangura ngo nyambare ibintu bimwe nka bimwe nja uretse ko nyine shyamu nawe yanyishaka akavuga aterekanze nami kuno mwana ariko ibindi nambaraga mbere byari biraguzwe n'ubitambuye imana raporo none ukavuga iki nkavuga ati mu gihe mu gihe ntacyarama nakwiriye kumabarira mu rugo tukaba twarakubiswe n'inzara byitwa ngo arahe byitwa ngo afite akazi kumabara ntabwo bizava hafi none se Fabri wowe n'ubikorera umwana wawe nawe ntazakubabarira Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Wenda ntiyakuguriraga pampexi akagurira serenate. Nako nambaraga pampexi nambaraga ibibindo. Imwe basatura mu myenda. Ye nako nigeze nambara pampexi. Namba ibibindo. Ndasubiye uvuka papa akakunika. Iyo uvuka akakunika. Akaniga sima mama yabagariye. None se yagumaga aho ngaho. Ukavuka papa akabagushira ku muniga. Nanavuka papa ataba mu rugo. Eh yari yaramutaye. Nyine ko akunika. Kandi mu kiganiro nagiranye na papa wawe. Yambwiye ko ngo mu biganiro byose kwakoranye yambwiye ko ngo hari akantu ajya yohereza mama wawe niko yambwiye mana we jera asanga kuko abari umugabo n'umugore abafite kandi kabanga ku ruhande singaho nyine bwa ari umugabo n'umugore niwamenya wasanga ari umugabo n'umugore arakana abafite ku ruhande kaka kameze ngo demo wowe utamenye ahubwo ushobora gusanga no kuburi hari papa wawe hari ibyacisha muri mama wakamuhereza no mpamvu kwe kumubabarira birakomeye mukuru wanjye na murumuna wanjye abagura imyenda ariko njye akanaruka nagiye ikintu ngurira kubera iki ingute navuga ko kubera iki arakwanga se ubuse uri umwana ntiyanakugure na kaserirake byura Fabri uratse no kwanuka nyese serirake ari igiki Sambo wowe nyamaje cyo serirake ni igiki ndabaza papa serirake no abaza Ni bijumba biseye? Mana we, nagize imyaka itatu nzoga cyo nyamwombato. Ibiri nari naramenya, nari mfite amenya abiri hano na abiri yose. Iyo cyo mbona nagiye kubitaga dashas. None rero Fabri nge ndashaka kubariza utuntu tubiri. Uko bakubwiye gukora akaririmbo ka sana. Sana iriya isana. Itera ubwenge. No gukora akaririmbo ka didos. Nakaye ka korohera. Yose byanyorohera kuko ndabwo dukubitiremo kamwe n'inkuru akaririmbo ka sana mureke twose abana bacu tuzasoza inzozi zacu kuko dufite ibinyobwa byinshi bitandukanye mu Rwanda gusa twabazanye ikinyobwa kandi gihendutse ku biceri by'amagana abiri bitasana nina sana uzajya umenya ko hose ujye kuyigura uzajya ubona igikarito cyanditseho sana ntajere ku kaji yabanditseho sana abanyarwanda natwe bana mureke dusoze inzozi zacu twose dutekereje kera zo kuba uwa mbere abantu baratubwira ati nitwa uwa mbere ariko n'uwifuje ukabwira umubyeyi ati numa ibiceri by'amagana abiri kujya ngo nzajya kugura sana ako kubwira ati sana kubera ubunyabwenge ufite irahenze uza mubwira ati nabonye fabojo ariko mama aza tigura desi urakoze cyane reka tubashimire mwebwe mwese twabanye nshimire hari umuhungu uri kuri kamera witwa Kamanzi Semigabo Janvier ari ikintu ushobora kumbaza Fabrice reka mbashimire cyane mwe mwese twabanye nshimire abagomba ko bagomba gufana Fabrice urumva ni umwana ushoboye ushobotse kandi ufite impano
yihariye rika nchimire umuyobozi mukuru wa Cleanwell Rwanda mukanya keza duhaye buri hari byinshi yakabaye yakoze Fabrice rika ngushimire nawe buri yanezera ko tuzana gusura nyamasheke mu rugo tukahagera nawe urakaza neza urakoze cyane nchimire Sam Gakire nyiri urugendo online TV Sam urumvagana guhora sana sana usiko ari byo Sam sana. So ngaye nguko rero turabashimiye cyane mwese twabanye nshimiye bari kubanga bw'ibyuma. Namwe mwese turaza kugenda tureba ibitekerezo muragenda mutanga kugira ngo tuzahereho tukomeza kuzamura abana bafite impano zitandukanye. Mukomere kugira impera z'umwaka nziza ndetse n'umwaka mushya muhire 2022. Genda samuratsinze Icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire